Ndagusuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane nawe. Turi ku cyigisho cya munani twatangiye ejo hashize, gifite umutwe uvuga ngo kwigisha abigishwa umugabane wa kabiri. Turi kwigana igitabo cya Mariko cyangwa ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko. Niko icyigisho muri rusange cyangwa igitabo cy'iki gihembwe kivuga, igihembwe cya gatatu, gifite amezi atatu. Cyatangiye muri Nyakanga, turi muri Kanama, kizasoza muri Nzeri, amezi atatu. Ingingo y'uyu munsi ku wa mbere w'isabato tariki 18 Kanama, ifite umutwe uvuga ngo umugambi w'Imana ku gushyingiranwa. Reka dusenge ubundi twanzike n'iyi ngingo. Imana nziza, mutanga ubugingo w'amahoro, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye umwanya mwiza utugeneye kwigana ijambo ryawe. Turakwinginze uduhire, ukabera dusobanurire ibyo bidasobanutse, kandi uduhe gufata ingamba nzima. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Umugambi w'Imana ku gushyingiranwa. Batanye batubwira ngo dusome muri Mariko igice cya cumi, duhere ku murongo wa mbere tugeze kwa 12, hamwe no mu itangiriro igice cya kabiri umurongo 24. Mariko igice cya 10, turatangira ku murongo wa mbere tugeze kwa 12. Nuko arahaguruka avayo ajya mu gihugu cy'i Yudaya no hakurya ya Yorodani. Itaniro ry'abantu ryongera guteranira aho ahari, arongera arabigisha nk'uko yamenyereye. Abafarisayo baza aho ari baramugerageza, baramubaza bati mbese amategeko yemera ko umuntu asenda umugore we? Nawe arababaza ati Mose yabategetse iki? Baramusubiza bati Mose yemeye ko umuntu yandika urwandiko rwo kumusenda ngo abone uko amwirukana. Yesu arababwira ati icyatumye abandikira iryo tegeko ni uko imitima yanyu yari inangiwe. Ariko uhereye mu itangiriro ryo kurema, Imana yaremye abantu umugabo n'umugore. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, bigatuma baba batakiri babiri ahubwo baba babaye umwe, umubiri umwe. Nuko icyo Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanye. Bageze mu nzu, abigishwa bongera kumubaza iryo jambo. Arababwira ati umuntu wese usenda umugore we akarongora undi abasambanye, kandi n'umugore wahukana n'umugabo we agashyingirwa undi abasambanye. Reka dusome no mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 24. Aravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Baratubajije ngo ni ubuhe mutego wari uhishe mu kibazo abafarisayo babajije Yesu ku bijyanye no gusenda abagore, kandi n'ayahe masomo yabigishije ahereye aho ngaho? Ngo muri iki gitekerezo abafarisayo babajije Yesu niba byemewe n'amategeko ko umugabo asenda umugore we. Twabyumvishe mu mirongo yo muri Mariko igice cya 10 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 12. Nicyo Yesu yabasubije. Mu bafarisayo gusenda umugore byari byemewe n'amategeko. Ikibazo cyari cyo yabamuhoye. Ishuri ryigisha amategeko ry'abafarisayo ryitiriwe Shamayi ryatsimbararaga ku mategeko, ryemeraga ko impamvu yatuma umugore asendwa n'umugabo we zaba zirimo ubugumba, kutabyara, kutita ku bintu byo mu rugo, kutita ku mugabo cyangwa kutaba indahemuka ku mugabo we nko kumuca inyuma. Naho ishuri ryigishaga amategeko ryitiwe Hillel ngo ryo ryaroroshyaga rikemerera umugabo gusenda umugore we ku mpamvu iyo ari yo yose n'ubwo buryo byanyuragamo kugira ngo umugabo ahabwe ubwo burenganzira bwari bugoranye. Ngibyo bigafasha kugabanya umuvuduko w'ibyo bintu. Kubw'iyo mpamvu rero byasaga n'ibidasanzwe kubaza Yesu ikibazo nk'icyo,
niba byemewe n'amategeko. Kwihisha inyuma y'icyo kibazo wari umutego wo gushyira Yesu mu kaga ko guhangana na Herode Antipasi, umutware wo mu karere ko mu burasirazuba bwa Yorodani, aho Yesu yabaga muri icyo gihe. Antipasi yari yarasenze umugore we acyura Herodiya, umugore w'umuvandimwe we. Herode yari yaracishije Yohana umubatiza umutwe, amuhora ko yamucyashye, amubuza gukora igikorwa kigayitse cyo gucyura umugore w'umuvandimwe. Soma muri Matayo igice cya 14 umurongo wa 1 kugeza kwa 12 nicyo gitekerezo kiri. Hano twumvise neza icyari kihishe inyuma yo kubaza Yesu iki kibazo. Icya mbere cyo bamubajije ikibazo bazi igisubizo cyacyo. Byari bizwi mu Bisirayeli cyangwa mu Bayuda ko gusenda umugore ari icyaha bitemewe, ndetse babimubajije babizi no mu mategeko yabo bari babifitemo, nk'uko tubibonye ko abafarisayo amategeko bari bafite, ndetse no muri aya mashuri yabo nk'uko tubibonye. Nubwo hari amategeko atandukanye muri aya mashuri atandukanye, ariko yose yahurizaga yuko ikibazo atari ugusenda umugore, ahubwo nyuma bakazana izindi mpamvu zitandukanye zatumwe asendwa. Ariko icyari kishima y'ibi bintu ahanini byari ukugira ngo bateranye Yesu na Herode, kuko Herode yari yarasenze umugore agacyura umugore w'umuvandimwe we Herodiya, ari nacyo kicishije Yohana Umubatiza ubwo yacyahaga uyu mugore amubwira ko ibyo yakoze atari byo. Nuko umugore akamwitwaramo umwikomo akamwanga, amaze kumwanga birangira ageze n'ubwo amwicisha. Herode yari yaracyashwe na Yohana ndetse anacyaha n'umugore we. Barakomeje bavuga ngo Yesu yasubije ibibazo byabo akoresheje kubabaza ibi kibazo. Babaza abafarisayo icy'amategeko ya Mose avuga kuri iyo ngingo. Soma abafarisayo bifashishije bamusubiza riri mu guteka kwa kabiri igice cya 24 umurongo wa 1 kugeza kwa 4, asobanura gushaka undi mugore hanyuma yo kwirukana uwa mbere. Abisirayeli bo mu gihe cya Mose bari bafite iyo ngeso yo kwirukana abagore babo. Ingingo y'itegeko ivugwa mu gitabo cyo guteka kwa kabiri igice cya 24 yari yarashyiriweho kurengera abagore bahohoterwaga kubera amategeko. Ariko mu gihe cya Yesu iryo tegeko ryahinduwe n'ishuri ryigisha amategeko ryitiriwe Hillel, mu buryo bwo kuryoroshya kugira ngo byorohere abashaka gusenda abagore babo ku mpamvu iyo ariyo yose. Ku bw'ibyo rero, itegeko ryari ryarashyiriweho kurengera umugore ryakoreshejwe mu buryo bwo kumwikiza bitagoranye. Ni ukuvuga mu gihe cya Mose ntiyashyigikiye gusenda abagore, ahubwo icyo yakoze bitewe n'uko ngo wari umuco wasakaye birukanaga abagore uko bashatse Abisirayeli kera, ngo ni uko Mose ashyiraho ubwo buryo mu buryo bwo kurengera abagore. Aravuga ati ashyiraho ayo mategeko nyine, ariko yari amategeko afasha abagore kuba batandukana n'abagabo babo mu gihe bahohoterwa, bigatuma bagira agahenge. Ngo ariko iryo tegeko ryaje guhindurwa, rihindurwa ahubwo uburyo bworoshye bwo guhita wirukana umugore wawe mu gihe ariko se umubonyeho, aribyo byatangaga uburenganzira bwo gusenda umugore nubwo yaba impamvu idafatika. Ngo mu mwanya wo kujya impaka ku itegeko ryo mu gitabo cyo guteka kwa kabiri igice cya 24, Yesu yasubiye ku itegeko rya mbere ryatanzwe n'Imana rirebana n'abashakanye, riboneka mu itangiriro igice cya mbere n'icya kabiri. Uyifashishije aya magambo yo mu itangiriro cya mbere kugeza umurongo wa 27, aravuga ngo Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Itangiriro cya mbere umurongo wa 27. Ngo yahuje uko kuri n'amagambo yo mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 24 k'umugabo azasiga ababyeyi be akabana n'umugore we maze bombi bakaba umubiri umwe. Ubwo buryo bwo kuba umwe bwahindutse ishingiro ry'ibyo Yesu ahamya bijyanye n'umurunga uhuza abashakanye. Imana yafatanyije umuntu ntagomba kugitandukanya.
ni kuvuga ngo hano Yesu yanze kujya muri byinshi, yanze kujya mu gusesengura itegeko Mose yari yaratanze mu gutegeka kwa kabiri, ahubwo ahita yitsa cyane ku ihame rya mbere riboneka mu itangiriro, aho Imana ihamya ko ikimana icyo yifatanyirije kimana ifatanyije na ugomba kugitandukanya. Ubukwe n'umuhango wera, umubano w'umugabo n'umugore n'umuhango wera tubona watangiriye muri Edeni. Na ufite uburenganzira na bumwe bwo gutandukanya umugabo n'umugore. Nubwo muri iyi minsi bitewe n'aho isi igeze hagenda aba amakimbirane atandukanye mu miryango y'abashakanye, ndetse bikarangira bibaye ngombwa ko habaho gutandukana bitewe no kwirinda ibindi bibazo, nk'uko tubibona haba ubwicanyi, gutotezwa n'ibindi nk'ibyo. Ariko ntabwo ari umugambi w'Imana, ndetse ntabwo ari umugambi w'Imana ko abashakanye batandukana. Ngo niki abagize iteraniro ry'abantu musengana bakora kugira ngo imiryango y'abashakanye ibarimo igirane umubano utajegajega? Mukora iki kugira ngo mufashe imiryango ibarimo? Ni kuvuga hano ngaki ni ikibazo nk'abizera, nk'abakristo muri rusange, buri wese agomba gutekerezaho. Kuko abashakanye bajya kugeza igihe cyo gutandukana cyangwa kujyana amakimbirane ageza ku gutandukana cyangwa kwaka divorce ku mpande zombi bitewe n'amakimbirane abamaze igihe. Niyo mpamvu itorero cyangwa abakristo muri rusange bagomba kwita cyane ku bo babana, nimba hari amakimbirane mu muryango, uwo muryango ugasurwa, ukaganirizwa, bakawuba hafi cyane kugira ngo nimba hari n'ibibazo bishobora gukemuka bikemuke. Kuko icyo Imana ishaka si uko abantu bashakana kugira ngo batandukane, yifuza ko ahubwo abantu bashakana bakabana bakaba ijuru rito, bakubaka ijuru rito mu isi. Kuko umuryango ni wo umwana ategurirwamo kuba umuntu w'ingirakamaro, haba mu itorero, haba muri sosiyete mu bo abana nabo, yaba ku gihugu cye ndetse no mu iyobokamana. Niyo mpamvu iyo umuryango upfuye cyangwa urimo amakimbirane, n'abana ntago bakura neza, ndetse nta n'umusaruro ubabonekamo nk'uwari witezwe. Ni umugambi wa Satani ko imiryango itumvikana kugeza ku rwego rw'uko haba gutandukana. Niyo mpamvu dusoza ingingo ivuga ngo umugambi w'Imana ku gushyingiranwa, tubonye ko umugambi w'Imana mu gushyingiranwa atari ugutandukana, ahubwo ni ukugira ngo abantu babane akaramata, babe umwe kandi bororoke, bagwire, buzure isi, ndetse babe ijuru rito. Niyo mpamvu igihe cyose hari amakimbirane mu miryango, buri wese nk'umukristo uba ugomba gukora inshingano yawe kugira ngo ahari habeho kumvikana muri uwo muryango, ntihabe hagera ku rwego rw'uko habaho gutandukana cyangwa divorce, nk'uko muri ibi bihe bimaze kuba byinshi cyane, divorce zimaze kuba nyinshi. Turabizi haba mu gihugu cyacu, haba no hanze, ibibazo byabaye byinshi mu miryango, ndetse abenshi babikemuza gutandukana, nyamara ntabwo ari umugambi w'Imana. Reka dusabe Imana idufashe kandi igenderere imiryango, ko Satani yanga imiryango. Reka dusabe Imana igenderere imiryango yacu kandi iyifashe, iyihe ubwuzuzanye no gusengera umugozi umwe kugira ngo habeho abantu bazima batorezwa mu muryango, kandi twitegure Kristo wagiye kugaruka tuzamusanganire twese hamwe nk'umuryango, kuko bizaba ari umugisha ndetse bizanezeza cyane ngo umuryango uzashobora kujya mu bwami bw'Imana, umugabo n'umugore n'abana, kizaba ari igitangaza gikomeye
kandi zaba ari ishimwe ritagerwa. Niyo mpamvu ari umugisha, ndetse turabizi ko iyo umuryango ari mwiza n'itorero riba ryiza. Nk'uko nabivuze, itorero riba ryiza, igihugu kiba cyiza, kuko abanyagihugu niho batorezwa, niho hantu ha mbere umuntu atorezwa, atorezwa mu muryango. Niyo mpamvu iyo umuryango ari mwiza, ari muzima, wumvikana, n'ibindi byose bigenda neza. Imana idufashe, Imana ifashe imiryango, kandi ajya abaho gusabirana ku miryango. Igihe usenga ujye wibuka n'imiryango muri rusange, ngo Imana iyigenderere. Ndagushimiye wewe wari kubana nanjye muri iyi ngingo, gushimiye ko nimba hari ibitagendaga neza mu muryango, hari intambwe ugiye gutera ngo bikosoke. Kandi tujye twumva ko ibidashobokera abana b'abantu ku Mana bishoboka. Igihe duciye bugufi tukiragiza Imana, nta kibazo kitakemuka. Mwana w'amahoro, tubashishe twese kumva no kumvira. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen.